Umunsi umwe isha yaganiraga n'izindi nyamaswa, nuko iza kuzibwira iti: "Aho mwari muzi ko naguze ya nzovu nini muzi, none ikaba inkorera?" Impongo yumvise ayo magambo iratangara cyane iti: "Nuko uvuze, sigaho kutubeshya, ndetse ejo kare tuzayibariza." Ntibyatinze, mu museso wa kare impongo irazinduka no kwa nzovu iti: "Ejo isha yatubwiye ko yakuguze, ngo none urayikorera, biradutangaza cyane. Twari tuzi ko inyamaswa twese tugomba kukubaha no kugutinya, none nibyo?" Ikibabaje kandi yabivuze hari amasatura, ingurube, ibinyogote n'izindi nyamaswa ziciye bugufi. Inzovu yumvise ayo magambo birayitangaza, irarakara, bituma yiyemeza kubaza isha icyayiteye kuvuga ayo magambo ateye isoni. Irahurura nayo. Isha ikirabukwa inzovu itangira kwirwaza. Iraniha cyane ivuga nk'iyarembye iti: "Ikirenge we, imbavu we, umutwe we, ayi data we!" Ubwo niko yigaragura hasi. Inzovu ibonye isha imerewe nabi igira impuhwe, ariko ntibyayibuza kwibaza icyatumye itinyuka kuyisebya mu ruhame rw'izindi nyamaswa. Iti: "Niko sha, ngo waranguze ungira umugaragu wawe? Ngaho se nikavuge." Isha irasubiza iti: "Nyagasani, ninde wanteranije atya?" Inzovu irayisubiza iti: "Inyamaswa mwari kumwe ejo nizo zabimbwiye kandi urazibuka." Nuko isha irayibwira iti: "Dore uko meze ubu, nararembye kandi maze iminsi ntaho njya. Ibyo se si ibikwereka ko ari abanzi bashaka kunteranya nawe? Nkurahire sinigeze nabirota mu nzozi." Inzovu yumva igize impuhwe ariko ntiyashirwa. Iti: "Ngwino nguheke tujyane kubaza impongo, nayo mwari hamwe ejo, menye uvuga ukuri." Inzovu irayiheka. Mu nzira zahora n'izindi nyamaswa, isha ikagamika ijosi kugira ngo izereke ko ihatse inzovu. Inyamaswa zibibonye ziti: "Ni koko isha yahatse inzovu, dore irayihetse." Inyamaswa yahura n'indi ikayibitekerereza, maze iyo nkuru ikwira hose. Inyamaswa zirashika nazo ngo zihere amaso zishire amatsiko. Inzovu ikomeza urugendo ihetse ya sha. Bitaragera aho impongo ituye, isha yibaza uko iri buhindure ibyo yavugiye ku mugaragaro. Isanze bitaza gushoboka, yigira inama yo gucika. Uko yakicaye mu mugongo w'inzovu, iritunatuna irazimiza, igwa mu ishyamba irihisha. Inzovu ntiyamenya ibyabaye, ikomeza kugenda. Igeze aho impongo iri ngo yururutse umurwayi, isanga yagiye nk'ejo. Irumirwa kandi ikorwa n'isoni kuko nta nyamaswa n'imwe yari isigaye itaramenya iyo nkuru. Isha yari yayirushije ubwenge.